Urashaka se ko nuriya mugore tumuvugaho nawe? Kandi ugira furi. Mani gerega nta muntu nsenga. Ugira Urikumva? furi. Ibyo ntabwo mbirimo. Nta Ibyo ntabwo mbirimo. Nta Niba n'umuntu ntinya. we nta nubwo uzamenya aho waguye. N'uwucumbikiye mu zuru apfune mite. Iki? Uri kumva? Yakoze ufite amagambo mabi, bashatse banakumanura kuri iyi live. Ubundi ubwo bugambo uba ufite. Iyi live ni iyawe se ku buryo utanze itegeko ngo bamanure? Ako man, buriya iyo ugaburiye imbwa amagufwa menshi zirahaga, buriya zikaza kukwiyenzaho. Reka, akantu kararemereye mwana. Ubu se uyu muntu yarenzwe? Umuntu agutunze mu nzu arenza ahita anarengwa. Ariko Derike, Yewe. Wagiye aba bantu ujya kubakura hehe mwana? Sha, sinzi, gusa nyine yigaragaje nk'umukobwa uturuka nyine mu kimoteri tu. Kandi ngo uri kubeshya abantu ngo ufite abana baba warivumburiye, ngo ufite abagore bivumburiye. Abagore yivumburiye se nabaye ko ashaka umugore umwe akamutunga, yabona uburaya bwamajije kumumenya agashaka uwundi akamutunga. Aho nyumvira. Derike se niwe ndaya? Ngaho mbaye Ahubwo indaya. arenze no kuba indaya. Uzaba mayibobo, indaya. Ariko reka nkubwire, ibintu uri kuvuga nta gihe bifite. Kandi nzicara gushinyika umunsi umwe. Si urebe uko Gushinyika nde? bushaka kukomboza bugatuma uvuga cyane. Sha, umunsi umwe nzagushinyika bwakuvanyeho amaboko ushaka. Ako ngewe buriya mwana mba ngize ubwoba. Uzi ikintu gihari se? Ikintu gihari ni uko mwana hagati ibibazo by'umugabo n'umugore nta muntu ujya upfa kubunga ngo bigende mwana, ngo biragorana. Man, ntabwo ako kajama kanyu gashobotse. Reba, ibaze n'aba bantu bose bamajije gushwana baza kumutuka, ntabwo ushobotse. Wowe nushaka uzabimenye. Uri kumva? Ushatse wajya kwicara kwa mama wawe kuko imihanda yarakunaniye. Ese ndagusabiriza wagibone? Utansabiriza se? Bajya Sinagutunze. kwicara kwa nyoko sha. Aho ugiye se, aho wagendeye byagenze ute? Ngiye gupfa. Dayi iwanyu man, ubu wasanga na mukanya ugiye kohereza akamesaje ati: "Mbabarira, ameze nabi." Ariko se koko ngo waramutunze? Ariko ngo na Derike nawe nawe wabanje gukabya mwana. Ese ko numva abagore bose bantunze, bizarangira gute? Aha se nagukora. Man, bizarangira usubiye kwa nyoko nese. Urumva bizagenda gute? Ese mwana ngo azajya asubiye kwa nyina mwana. Ariko sinzi icyo wikanze tu. Ese man, urumva naba naragutunze? Man, urumva naba narakugaburiye ngiye nkananirwa kukubwira? Oya, tuvuge nyine, uri buze guceceka mvuge icyabaye. Ariko rero buriya Derike namubonye mu kiganiro yari, nubwo ari ikiganiro cy'umuniga w'idage, numva avuzemo ngo yaragutunze. Wumvise amaze kugutunga ngo yakumenyeye byose, none utangiye kumumenyera, ugenda ngo wicaye ugacana n'ubundi busore umusebye. Uyu mukobwa tujya guserera, sinzi niba ari bumve ijambo ko numvise afite umunwa muremure. Abantu bose bakurikiranye channel yanjye ya Derek Family Show, nari nsanzwe nkora nk'ibisanzwe, nkorana n'uyu mukobwa bita Olga, nako n'uyu mugore. Ariko se mwarabanaga mu nzu umugabo n'umugore cyangwa n'ibyo? Ntabwo njyewe, ntabwo man, ibyo bigoro byo kunyita umugabo w'iki gicucu ntongere kubivuga. Mumbabarire. Ntabwo njyewe ndi, reka ntabwo Ahubwo byakunda. nubwo yari ari kukubaha, navuge se iyi mbwa yabanaga n'uyu mugore, wenda byakumvikana. Gazi. Bari no kukubaha bakavuga umugabo. Buriya bari kumbabaza, ntabwo babizi. Nyine gazi bamvuge basi, nanjye nawe ndaza kuguha ijambo. Oya, njye ndazibuka aho ziba. Ehe, ndumva biremereye. Hari igihe umuntu yibanira n'umusumba zikabana n'umugore, ndakurahiye. Iyo ngaka. Uyu mukobwa, nari nsanzwe nkora prank zanjye cyangwa vlog zanjye bya buri munsi bisanzwe. Uyu mubebi aza guteretana n'ikijama nari buze kuvuga nacyo, ariko niba ngombwa nzakivuga. Mani, reka nkubwire, niba ugiye kuvuga vugisha ukuri, uraramuka Reka ubeshyemo. nkuvugishe uko byagenze, uceceke wowe, ufunge icyo gikamera cyenda ko icyo kimikoro cyawe. Ibiki byagiye ma? Wowe uravugisha abakecuru, wowe uri impande. Ceceka mvuge, nawe uravuga, sibyo? Uyu mukobwa yarifataga agahapfuye akava mu rugo. Ceceka, bari bakumyutinge se. Ngavumbura twumve. Ariko rero mutarakomeza kuvuga, mumenye ko Fisi Nyamunini ari ahangaha, ariyo mpamvu ari inshuti yanjye. Komeza. Abyumvise, uyu mukobwa yageze igihe atangira guteretana n'uwo mujama, amisha ko bateretana atuye muri Amerika. Ikintu cyari kirenze uwo mujama ni inshuti yanjye, twaravuganaga. Uyu aza kunyura inyuma, batangira kuganira. Uyu atangira kumubwira uburyo ki abana ngo n'umujama, ngo utamusukisha, ngo utamuhereza ngo amafaranga. Bro, nyine atangira kumara. Ariko se koko tushyize mu nyurabwenge, warabikoraga? Niba muzi Oruga, n'ibyari mwamubonye adasutse, nabwo igihe cyonyine yabonetse adasutse ni uku kwezi kuriya kwashize, kandi nabwo niwe wabishakaga, ntabwo ari iyindi mpamvu y'uko nabuze amafaranga. Hey, gute umuntu yifata akamara ukwezi adasukishije? Wowe uzi ukuntu Ntabwo ari gusokoza we wabise bijyana. wa mukobwa. Icya mbere, hari filime twari turi gukina, bagende bayirebe. Iyo filime twayitangiye udasutse. Vuga mani ko nta mafaranga ugira, ureke kubeshya aho ngaho ubusa. Mbese ubu mvuga ibyo ushaka, mvuga ibyanjye, nkora iki? None se Wari Derek, ikijama. utararenga aho ngaho, SMS ejo bundi badarapye. Ndanamubonye wa mujama bateretana, ari hano. Uretse Derek, SMS yagaragaye Oruga ari kwaka 10,000 mu diaspora byo kujya gusuka ibidodo, byari byagenze ute? Ni kwa kumara bikamara. Ibidodo mwana by'icumi. Urumva Oruga yateretanye n'uwo mujama. Ako mani, namwe muzajye muvana aho ngaho ibintu by'amatiku. Umuntu uzi ugiye kumwaka amafaranga wamwaka 10,000? Nyine banza wumve. Barakudarabye. Bande? Nta muri se barabidarabye, twarabiciye. Uwo si ngewe, ubwo yari amaze iminsi ngateretana n'aka kabwa k'akajama, barangije bajya kumfatiraho furi ngewe ngo vugana n'abadiyesipora se, abaye badiyesipora mani, umudiyesipora Ese ako mwavugana kari wamwaka k'akabwa uvuga ni cyangwa wamwaka n'amafaranga agaragara? Noneho reka mbanze nyine nkubwire, wewe wamaze kubona yuko utazigera uvugana n'uriya mugabo turi kumwe mu buriri. Ikintu uyu mukobwa yahisemo, yatangiye kuzajya abyuka nijoro akagenda. Ariko Sinzi, yaratangiye gutakira uwo mugabo ngo tuba mu nzu ndatishimira. Reka chat zawe. Bawitonze, bawitonze aga, bawitonze, abanza kumbure, ndaza kumusubiza nasoza. Niba ngombwa chat zawe nzazishyira hanze, ibyo uri kwivugisha biceceke. Oya, ntago ngusaba uburenganzira, mbabarira uzidarape nonaha. Ariko kuki musunikiriza abantu mwana? Ntabwo turi kubasunikiriza amana. Kuki musunikiriza abantu? Nawe uri kumusunikiriza. Ngaruka ku bijyanye na videwo yawe siri hanze. Yivuge nayo bayidarape, ngewe uburenganzira ndabubahaye. Hari na video se kandi? Abakweti YouTube hari ibintu itemera koko. Oya, ngewe uburenganzira ndabubahaye, muyidarape hano. Seri. Izo chat n'iyo videwo. Ariko mani, tuzajye tuvuga n'ibintu turi bukore, ngewe nabaye uburenganzira. Umutekano wanjye n'umutekano w'uwo turi kuvugana, icyo gikorwa ntigikunze. Umutekano wawe n'umutekano w'uwo muri kuvugana bazakubeshye mani, ngewe ntabwo ndisha indyo nk'uruyuki, urumva? Ubyumva, ubishyira no muri uwo mutwe wawe. Kuko si ibintu ntibikina. Ariko Ngo nagurisha? Ntabwo ndisha indyo nk'uruyuki. Ariko rero mwana, ngo aba ni abagore baba barivumburiye. Ase ubu abantu baba bari kumva urugabo, bumva bari kumva umuntu nyine, nabo bateze amatwi. Ariko uba udakeneye kunyumva yajya no kuryama. Nyamara uko kwishongora ni uko iminsi mike. Uko iminsi mike ariko gute? Ubwo rero uribara gusa N'ako kantu kari gutuma uzamura umwuka n'ingewe gusa ibiki n'ibiki watumye kakuzaho. Man, reka amazina nabikubwire noneho unabyumve, sibyo? Nimba utari unabizi ubanza unabyumve neza. Ariko abantu baranga mutapinga. Uwo mu diaspora uri kuvuga dukundana, man, nta nubwo yamereza 10,000, uri kumva? Agomba kumpereza amafaranga agaragara, nawe atamereza amafaranga agaragara nka mutayawuzu, kuko man, umuhungu udafite amafaranga azakundwe na nyina. Umuntu nzakunda adafite amafaranga n'umwana wanjye nibyariye, uri kumva? Undi muntu wese uzangendaho nta mafaranga azasange nyina ari we ujya kumuhereza urwo rukundo. Ngewe ntabwo mfite guhereza umuntu urukundo udafite amafaranga. Ngezemo ubwoba, ariko ubu mama ngo ari we bagenda bakundane. Ariko urabona ko ari kwikora mu bwanwa, mwana ujye umwubaha uyu mugabo wawe. Buri wese buriya da natwegerere kuri kamera turebe. Ariko reka mubwire uruga, wenda reka ndeke kwihagararaho mubwire ukuntu ibintu bimeze bro. Man, nyine uri mu baby ndi kwicuza binarenze ikindi gihe cyose nigeze nicuza. Wari wicuza se? Niba ari ubugoryi, nta nubwo uzicuza, ahubwo uhora wicuza kubera ubugoryi ugira mu mutwe. Ako man, kubera iki bareba umuntu bakabona akuze kandi akuriye ubusa nk'igihaza? Asaderi, uyu mugore wawe waragenda ugahaha mugasangira cyangwa waryaga ari hanze? Narahaga nkaza nkamugaburira. Aho ntacyo narenza. Ariko umugabo urabona kuko direde zenda kuza. Mani yabuze ibiceri byo kogosha direde se mani, ko wagenda ukicara hariya mu mujyi muri klipa bakagusuka direde ukishyura ibiceri byawe. Iyo utabifite nyine utereka umusatsi nka kuriya kugira urebe ko bizikaraga direde zikaza. Aha uzabigenza gute mwana? Koza mwana, ni abagore cyakoza nyine tu ntacyo muhishiye byinshi tu. Mwishiye byinshi cyane. Wadarapa se? Ako yanadarapa mani, ngewe namuhaye uburenganzira yanadarapa. Ako se ku buryo ngo yajya gufata imyanya yayibanga akayishyira hanze? Yadarapa rwose nta kibazo. Imyanya y'ibanga se ngo arayibitse? Siwe njya numva yivugishwa ngo yasebye rimwe, nadarape rwose. Ninde wasebye rimwe se? Nyamara mu kanya waba wiyizi. Wowe yadarapa inde undurira? Mani twe nta marira tukigira. Ako ngo ufite abadiaspora muri nawe. Nyine afite ikibazo. Ako mani banabimaye baba bifite bagomba kubima. Nese ngenda bahereza mani nge ndabigura. Uyu musore akimaburanye ko yagusukishije. Batabima bakabireka. Korobyo menya mwana icyo cyagushiranye Derike buriya. Ntari bazi cyiza nagukoreye ni ikihe mada? Wose urumva ikizabara nkore, ahubwo ngewe urabura kunshimira ibyiza nagukoreye ukaza ukivugishwa ngo umugore wawe kuba ntaki. Icya mbere mu buriri ntabwo uri tayari, ubuse ni iki cyiza wankoreye? Ngo icyo nicyo nakabaye mvuga muri icya Dani, ubuse ni ikihe cyiza wankoreye? Nese man, umuntu yaba ari kumwe n'imbwa ubundi akazaba tayari bigenze gute? Iyo umuntu ari kumwe n'umugabo aba tayari, iyo ari kumwe n'imbwa arabyimenyera. Hasi ibintu bizagenda gute mwa? Ikibazo si uko nari tayari, ahubwo ikibazo ni uko nari ndi kumwe n'imbwa idashoboye. Akantu nkana k'imbwa uranyibukije shaka umuntu nihaga none utangiye no kuvuga ko ako jadeni kari ako. None se.